ni isengesho ryacu mwami kugira ngo ibishura byacu bizajye bihora byera kandi amavuta yawe azajya aba ku mutwe wacu. Ni isengesho ryanjye kugira ngo twese uko tungana hano ntuzasange hari n'umwe wabayeho ubuzima bwa carelessness buzatuma atakaza ikamba ry'ubugingo, cyangwa uzatuma mwami izina rye ridagaragara muri kiriya gitabo cy'ubugingo. Uyu mwanya n'uyu munsi wose tugiye kwiga mwami, waravuze, warasezeranye muri Yesaya mwami Imana, uratubwira ngo abana bawe bazigishwa nawe. We want you to come and teach us. Let the Holy Spirit come and minister in this place. N'umwanya w'igiciro dusabye kugira ngo uhindure ubuzima bwacu. Turabawe. Come and change us, and then we'll be able to change also whatever you want us to change. Mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Yes, you ushobora kwicara, Imana ibamugisha. Now tugiye kwiga kuri personal leadership. Ni nka teme ivuga ni gute nayobora umuntu witwa njyewe. Ni gute nayobora umuntu witwa njyewe. Kubera iki ari ngombwa ko twiga kuri personal leadership? Abantu benshi bagira za company zigatera imbere, ariko ejo ugasanga imiryango yabo yarasenyutse, cyangwa se ugasanga ubuzima bwabo bafite some hidden secrets, bafite ibintu byabananiye. Ukaba ushobora kuyobora urugamba ariko ugatsinda urugamba, ariko itabi byarakunaniye kurireka. Isigara ugafata imisozi, ugafata ibihugu bikomeye, wamegane ukamera nka Alexander the Great, ngo wageze ku nyanja y'Ubuhinde amaze gufata hafi Burayi bwose na Aziya yose, arangije aravuga ati mbuza handi mfata. Ari umusore w'imyaka 33 gusa, ariko yarafashe isi yose, yarayihinduye. Isi yose isigaye ivuga Ikigiriki, basigaye bagenda muri culture yaba cyangwa se mu muco wa Kigiriki, ariko ngo mbuza handi mfata. Mbuza handi mfata. Akaba ari umuntu w'umugenerali, ariko akaba afite ikintu kimwe cyamunaniye. Ni ngombwa rero ko twiga kuri personal leadership. Kubera iki? Kubera ko statistiques zakozwe zasanze, ndaza gukora presentation mu bice bibiri. Ya mbere ndaza kuvuga ku cyo nise the law of process, cyangwa se icyo nise growth, gukura. Icya kabiri ndaza kuvuga ku bijyanye na mentorship. Nanjye kuvuga statistiques zakozwe. Hari abantu bakoze statistiques mu bigo bibiri, mu bayobozi 90 n'abantu babiri bakoze statistiques mu bigo 90 bifite abayobozi bakomeye. Ibigo 90 biriya bigo binini cyane. Iyo uvuze ibigo binini cyane murabyumva, murabizi. Hari muziko mu bigo 500, ibigo 500 bya mbere bikomeye muri Afrika. Muziko icyambere kiri muri region yacu, icyambere gikomeye mu bigo 500 kiri ku mwanya 51. Ndi kuvuga muri Afrika gusa. Okay, sinzi no mwumva ibyo ndi kuvuga. Hari ikinyamakuru cyitwa Africa Report cyangwa se Jeune Afrique, bose bakorera hamwe, bajya bakufata the top 500 companies, bakabi listing. Ntabyo u Rwanda birimo. Icyambere gikomeye cyo muri region yacu ni Ethiopian Airlines, nayo iri ku mwanya 51. Na za Safaricom, ni ibigo bikeya cyane. East African Breweries, ni ibigo bikeya cyane birimo, ariko nta MTN irimo, nta CEO irimo. Iyo numva ibigo bikomeye ni mukavugira ngo ni MTN na CEO. Sibyo mbavuze Google ifite abakozi 38,000. Muri bo 36,000 bakora muri Silicon Valley, bakorera ahantu hamwe, bakorera muri Amerika. 38,000 by'abakozi, mutekereze. So nibyo bigo mvuga, ni ibigo bifite nka za Amazon, bifite amafaranga menshi, chiffre d'affaires. Barebye rero abantu babitegeka, abantu 90 bayobora ibigo bya mbere bikomeye ku isi. Basanga abantu 90 bayobora ibigo bya mbere bikomeye ku isi ngo bafite ahantu bahurira ubuyobozi bwabo kugira ngo bukomere, ngo bahuriye ku ijambo ryitwa growth. Musubire mu ngo growth.
Now, niba turimo turavuga kuri leadership, tukaba tugiye kuvuga kuri personal leadership, ni ngombwa rero ko dusobanukirwa iyi the law of growth. Bibiliya iravuga muri Luka igice cya 2 ku murongo wa 52. Mwumva ukuntu bavuze Yesu. 2:52. It's a scripture nkunda cyane. Hagira udusomera iyo scripture. Ayi dusomera wenda ufite Bibiliya wenda mu Cyongereza cyangwa reka nsome mu Kinyarwanda, mwe muramushaka mu Cyongereza. Bibiliya iravuga mu Kinyarwanda ngo Yesu akomeza kugwiza ubwenge, abyiruka ashimwa n'Imana n'abantu. Ngo Yesu akomeza kugwiza ubwenge, abyiruka ashimwa n'Imana n'abantu. Ntaho ufite mu Cyongereza badusomere iyo text. Luke chapter, yes. Now bavuze ibintu bine ngo Jesus increased in wisdom. Uvuga ngo wisdom. Ukeneye gukura mu bwenge. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Nukuva Yesu ko gafite ubwenge bwacye mu gitondo bagasanga bwiyongereye. Sibyo? Ngo yakomeze gukura ngo mu bwenge. Mu Kinyarwanda bavuze ngo wagwiza. Murabyumva kugwiza ubwenge, wisdom. Mwayumvise domaine ya mbere yo gukuriramo wisdom. Domaine ya kabiri yo gukuriramo bavuze ngo he grow in wisdom and in stature. In stature ni ukubyiruka. Ni umubiri nibire twabyiye mu gitondo. N'imibiri yacu nayo igenda yiyuburura, igenda ikura. Muvuge ngo amen. Sibyo n'imibiri yacu nukuva mu mubiri healthy. Ejo barabitubwiye ibyurya. Hari umusore akunda kuza iwacu mu rugo, iyo yazaga bakamubwira ngo uranywa iki. Iminsi yose yazaga avuga ngo iyo bamaza ngo mbese kwa kundi zimanira abantu bakiriye. Ese uranywa iki? Akatavuga ngo koke ebyiri. Nani uvuze ngo koka uhita uvuga ngo koke ebyiri. Nuko yatangiraga kuri koke ebyiri. Yakunda koka cyane. Bakabaze mwene data uranywa iki? Avuga ngo koke ebyiri. Hari abantu rero bo urabirohamo za koka, they are not growing in stature. Kera nawuze nitekerezaho mu myaka wenda sinzi mu myaka nka 20 cyangwa 18 ishize niga muri university. Namaraga ibintu ukuri. Namaraga ukwezi kose nanywa amazi. Sinanywaga amazi. Nabonaga ibintu byo kunywa amazi wapi. Ariko sinanywaga n'ibindi. Mbese urumva nari umuntu ushaka Imana gusa nta bindi byo kwiyitaho. Nta bintu bya sport. Nabonaga abantu bakora sport nk'abatabano kujya ubafata umwanya wo kwiriza no kujya kubwiriza abapagani baranywa mu bya sport. Mbese imitekerereze yanjye yari kirazi cyane. Uyu munsi yo ndeba ukuntu bakubwira ngo 3 litres par jour, amaritiro y'amazi uyirohamo buri munsi. Ariko icyahindutse n'iki nuko natangiye kwiyitaho. Kuko naje gusobanukirwa yuko nita kuri uyu mubiri. Nubwo naba mfite ubwenge, nubwo naba mfite revelation, nubwo naba nsize amafuta ameze ati, ntacyo byaba bimaze, nta kintu nzabikoresha kuko uyu mubiri Bibiliya avuga ngo ninsi n'urusengero rw'umwuka wera utuye muri twebwe. Yesu ashimwe cyane. Sinaryamaga amasaha menshi. Nigeze kumara nk'amezi 2 ndyama amasaha 2 cyangwa 3. Kabisa. Ubundi ndi mu biki? Ndi mu bitabo, ndi mbese ndi mu bintu amasaha 2. Mwebwe ninde uzi umuntu twa Zacharias Stanifomu? Zacharias Stanifomu, yes, Dave. Na undi? Ako nta muntu natije kitabo cyanjye dari igitabo cyitwa ngo time management cyangwa se gestion du temps. Ndagifite umuntu nagitije hano. Zacharias Stanifomu umuntu warangize miriya myumvire aravuga ngo no, ngo niba wambara ishati iteye ipasi, niba wambara ishati iterwa ipasi kandi wari ufite yindi idaterwa ipasi, wataye umwanya ujya gutera ipasi. Yavuga ngo don't waste your time. Nawe yaryamaga amasaha 2. Kandi yari umuprofeseri mu university. Ari n'umupasiteri afite itorero ryitwa CMCI. Niwe waritangiye naharira ni na CMCI. Yavuga ngo yaryamaga amasaha 2 nijoro ku manywa karyama imwe. Yavuga ku munsi wose yaje. Nanjye rero nashaka kumwigana. Mbaho nk'amezi 2 mbona nzapfa ndabireka ndavuga ibya Zacharias reka mbimurekere, reka nonye nsubire kuri ritme yanjye. Ariko mwumve ariko imikurire yanjye yagihinduka, menya no kuryama biramye Imana. Si byose he was growing in stature, niko twavuze. Yesu yakoraga mu bwenge, icya kabiri ngo akura no mu mubiri no mu bifatika. In stature you have to grow, nanone kubyiruka, ukamenya kwita
ku mubiri wawe. Yesu ashimwe cyane. Icya gatatu bavuze ngo ashimwa n'Imana, yarakuraga mu mwuka anezeza Katonda, ashimwa n'Imana. Sibyo se ngo Yesu yakuraga ashimwa n'Imana, sibyo? Icya gatatu bavuze ngo ashimwa n'abantu. Yajyaga muri social, yajyaga muri mariage, ntabwo yagiye Kana y'i Galilaya se. Wenda uyu munsi yaba hari kuba ajya muri za bride shower, bride shower na baby shower zijya zincangamo, ariko yari kuba mbizi, yari social, yari umuntu ufite za business kandi z'abantu, yarakonectingaga, yarazenye na Nikodemu, yarazenye na Joseph d'Arimate, abo n'abakire bo hejuru, ariko akamenyana n'abarobyi ba Petero na ba Filipo na ba Yakobo, sibyo? Akamenyana n'abadamu Marido Magdala, cyangwa se akamenyana n'abafarisayo. Ahandi yagiye gufungura, biravuga ngo hari umufarisayo yitwaga ngo yari yakijije ibibembe, yitwaga Yakobo, ndatekereza ibyo, ngo wabaga i Betaniya, ngo yaramutumiye umunsi umwe. Akamenyana n'abantu bo muri Rwanda Revenue b'icyo gihe, wa undi yamanuye mu giti yitwa Zakayo, akamenyana na ba Matayo yahamagaye. So Yesu was a social being, yarakonectingaga n'abantu b'inzego nyinshi. Hari ikuntu rero wa mugani wa mukozi w'Imana twigishije, twize Yesu, twiga the person of Jesus Christ, ni twiga principles of Jesus Christ. Twize Yesu, twabona ko yari umuntu ushobora gukonekta n'abandi. Nk'ubu ngubu hano muri youth camp bazibambwira imibare ya nimugoroba, twari abantu hafi 70 na bangahe harya 70, mwambwiye bari hafi 70 barengaho bakeye. Na 70 wagombye kuvanuza amazina yawo, uvuge ngo amen, haleluya. Wasanga utazi n'umuntu mwicaranye, bimwe ne data mwicaranye yitwa nde? You see, none se turimo turiga growth, turimo turiga personal leadership, tutaza no connecta socially. Now aha rero turamona Yesu yari afite domain enye yakuragamo, uvuga ngo gukura. Dufite domain enye Yesu yakuragamo. Iya mbere bayita wisdom, iya kabiri in stature cyangwa se physically mu bifatika, iya gatatu spiritually, ngo ashimwa n'Imana niko Bibiliya yavuze, iyindi ya kane ashimwa n'abantu. Yesu ashimwe cyane. Ntekereza ko Yesu we na mu gihe cye yashobora kuba yarajyaga mu muganda w'icyo gihe, mbese was connecting socially. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibi ngibi rero nabyo twabimara umwanya, ni gute umuntu abaho in God favor and in man's favor. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ibyangombwa cyane mu kazi ko atari wowe nibatekereza a trouble maker nibagagutekereza, sibyo? Haruvuga ati araje we, noneho mana yanjye bareba mu mayuhamya bwiza. Umuntu wari uri hano nimugoroba, sinzi niba yaje Immaculée, amenya ataragaruka, yarari hano nimugoroba yamaye ubuhamya bwiza, ntago nari muzi, ariko yambwiye ngo mu mwaka wa 2012, mwumva ko ndari ubuhamya bwiza kera, ubwo ashize imyaka ingahe da 2012, ngo yakoraga muri banki, akora kuri gishe, ari umukashya, mbese akora kuri gishe bari batanga amafaranga. Ngo iyo yambonaga ninjiye ngo yaranezerwaga, ngo ko namuvugishaga neza, ngo abantu bose bo mukigishe ngo ngo wa musore araje, ngo bose bagashaka kunyakira. Yabimbwiye nimugoroba, sinari muzi, yabimbwiye nimugoroba, namwe ati wow, uzi ko burya ndi umunyamugisha. Yabimbwiye nimugoroba kabisa, last night yarari hano nimugoroba ari kwiga, sinari namuzi. Namwe burya nagiraga no muri banki, ngo nyuma yaje gusobanukirwa ko n'umupastor avuga ngo bifitaho bituruka. Ariko ntago ninjiraga muri banki ngo ngiye pastor ndaje mu serve neza, sibyo? Cyakora ubukora mumenye nzayamuhamagara kugira ngo wenda amizo service. Ariko mwumve Yesu yari umuntu uri socially ngo in favor, washimwa n'Imana kandi ashimwa n'abantu. That was the personal leadership ye yari yarayikoze ku buryo ibintu bine abyuzuza, aba wisdom, stature, in God's favor and in man's favor. Nagira ngo uyu munsi mu gihe turimo reflectinga kuri ibi bintu byitwa growth, gukura, mbereke zimwe muri za amakoti amwe namwe nakuye mu bitabo bitandukanye ajyanye no gukura, kugira ngo dusobanukirwe iri jambo. Kuko hari itandukanye, hari leadership na growth biragendana. Uyu munsi
uyu munsi muri kwigishwa ushobora guhitamo gushyira mu bikorwa ibyo uri kwigishwa uyu munsi, ejo ukazaba umuyobozi. Ushobora no guhitamo kudashyira mu bikorwa ibyo uri kwigisha uyu munsi, ejo ubuzima bwawe nibuhinduke. Nibyo Pastor Hassan yari atubwiye nimugoroba, avuga ngo life is predictable. Life is predictable. Aravuga ngo the journey between your poverty now and your billion tomorrow is the decision that you are taking today. Mwabyumvishe? Nukuvuga so today you can't afford what can't you afford now? Can you afford a vacation in Dubai? You cannot. How come? Ufite imyaka ingahe? Ko wakerewe. Mbese 23 utarajya vacances muri Dubai. You know? Free dollar. Can you afford also a vacancy in Hawaii? You cannot. Nuko wakerewe se. Yoza tubwira none se abana ba Mark Zuckerberg bafite imyaka 24 bari bafite so many billions of dollars. Bafite ubwonko nk'ubwawe. We waranize kubarusha. Bo bamwe na drop out school bavuye no mu ishuri. Zivuga nukuvuga yavuze ngo the distance between your poverty today and your riches tomorrow, chance your wealth tomorrow, chance the life that you want, your destiny tomorrow, is the decision that you are making now. So the decision you are making, make a decision you must to grow. Nabyumvise. Fata icyemezo cyo guhinduka, cyo gukura. Bwana Yesu asifiwe sana. Reka mbereke zimwe muri quotes zimwe na zimwe. Slide ikurikiraho. Now, iya mbere avuga ngo successful leaders are what? Are learners. When uvuga ngo waragraduatinze, ya nibuka turangiza segonderi. Byari ubupfapfa. Bese Imana ishimwe ko nakijijwe. Turangije twakoze ikizamini cya nyuma cya segonderi. Twafataga amakaramu yacu, nize muri Saint Andre, turazamuka hariya gutya kuri Saint Andre kuri kaburimbo. Tugahita imodoka zije tukahita tujugunya amakaramu yacu kugira ngo imodoka zikandagira. Bose twarangije ikizamini cya nyuma. Azufu ubuzima burangire muri senior 6. Urumva? Ariko leaders are learners. Leaders are learners. Umugabo witwa Roosevelt yabaye president wa Amerika, afite ubuhamya bwinshi cyane kuri ibi bya process. Avuka banze mungurikire murandika statement ya kabiri nyuma. Okay, nago nshaka kugutinda cyane kuri Roosevelt. Ariko Roosevelt ngo akura yakuze arakana karwara. Maradifu kananutse gahora karwara inzoka, karwara umutwe. Mbese ngo sarakare bavuga ngo you have a great mind, but you don't have a body. Ngo you need body to sustain your mind. Urumva karakana nyine kakazembaraho karaho ngaho kamagara makeyi. None sarakabwa ati kabisa ukeneye umubiri uzagufasha ubwo bwenge ufite. Ngo Roosevelt akora umubiri. Bya bindi mwita ngo gukora umubiri. Aragenda araterura kina boxe, ariko aranasoma ariga. Yapfuye afite imyaka muri 60 na. Igitangaje abantu bavuga ku buzima bwa Roosevelt, bavuga ko ari umuntu utaremeraga no mu buzima bwe na gatoyi. Abavuga yuko yapfuye afite igitabo. Ngo bamusanze ku buriri bwe yapfuye, ngo basanga afite igitabo. Nuva even when he was dying, he was still reading. He wanted to learn more. Leaders are learners. The moment you stop learning, that's the moment you start dying. Igihe utangiye uretse kwiga nibwo utangira. No, ubereko gusoma igitabo rya. Yes, very good. Now, hari abantu berutse gusoma igitabo ryarida bakiga nko muri nacyo cyakije cyo kuvuga ngo mugende muze gukora wenda summary bise ari nk'itegeko. Ninde uri hano uri subscribed kuri library the library of Kigali ufite subscription cyangwa kandi wasanga batazi nahiri uzaho library ya Kigali we ntago hazi ora hazi Kigali library no ikindi kubabwira unoze musomi cyangwa how are you learning. So reka dukomeze to learning process is ongoing. Sibyo nukuvuga niba ushaka kuba umuyobozi personal leadership niyo turimo turavuga ntago uzaba umuyobozi if you are not learning. Kandi kwiga bisaba self discipline and perseverance. Bisaba kuvuga ngo mfite ibitotsi ariko ndaryama nangije page nihaye ku munsi.
kera nari gusoma page 50 ku munsi, page 50 ku munsi, bikagera saa 5 ndi kuwayura ngeze kuri page ya 20 hari izindi 30. No, kubera nyine y'amasaha naryamaga ngashyira ibirenge mu mazi ukagira ngo ndi mu kizamini, usibye ko unaguye nyine nabihagaritse ibyo gusoma page 50 ku munsi ngenda nk'abanyamo. Ariko that was my life when I was abana bataraza ngo bamfura ubwanwa, mbese buriya buzima bw'abana batarazamo. My target was 50 pages per day. That was me. Ariko icyo nashaka kubabwira, self discipline, perseverance. Uyu munsi wenda ndaza kubereka, if I have time, ndaza kubereka kuri my personal history cyangwa se my personal leadership, uburyo ngerageza kuidefinisa. Iyindi quote cyakubereka slide ikurikiraho, very very important, mubyumve, iravuga ngo don't overestimate the importance of events and underestimate the power of process. Reka mbisobanure icyo bishatse kuvuga. Get me well, munkurikire hano. Hari abantu bumvise ngo youth camp yaje, bavuga ngo ubuzima bwanjye bugiye guhindukira hariya. Reka mbabwize amakuru, ntago ubuzima bwanjye buza guhindukira hano. It's what you do after here that will change your life. Mwabyumvisha? Hano abantu ngo Afrika yaguhikiraje, iya mbere kaza, iya kabiri kaza, iya gatatu kaza, 20 ukazijyamo, ubuzima bwawe ntibuhinduke. Kuko abantu bakunda events, nyamuna ukunda abantu bitabira concert, amatike ngo yarangije kugurishwa. Mbese abantu bakunda ama events. Kandi ureba itandukana hagati ya events na process. Ibyo turi kwiga uyu munsi rero, niba ushaka kuba umuyobozi, it's a day to day work. Ntabwo ari event yo muri nezeza ijuru. Mwabyumvishe? Reba difference ya event na amakuru ntago agaragara neza, mubabarire. If you can make it black. Jango. So the event icyambere ikora encouraging gufata decisions. Nk'ubu mwese murimo murandika avuga ati no mukanya turaza gukora exercise, mukanya turaza kujya mu group mwandika ubuzima bwanyu buryo bugiye guhana. So event encourages to make a decisions, ariko process murabyumva, process ni ugukura ubuzima bwa buri munsi. So it encourages what? Not to make a decision, to develop yourself. It encourages development. Reka nsobanure process icyari cyo. Wavutse tariki zingahe Arsene? Le 21 mars. Wakuze tariki zingahe? You see? Mwese muravuze none warakuze. Nukuvuga ntago habaye tariki ya event, uyu munsi tuzaba muri youth camp ku itariki 20 na 21. Ariko uyu munsi tuzakura, bibaho se? Ntago bibaho. So ibyo ndimo ndabigisha rero, if you want to become a leader, ugomba kumenya yuko leadership is about growth, and the growth is about the process. Ntago habaho ngo uyu munsi ngo nabyutse nakuze sha. Ibyo bibaho se? Kandi murakura. Ukura gute? Urya umuneke we nakiyongeraho ka inchi kamwe, cyangwa asikiyongeraho nk'agaserire katagaragara. Ejo ukagenda ukarya serelake akandi, ubundi ukarya akawunga akandi kakiyongera, ubundi ukarya dodo, bise buri munsi akagenda yongera inch. That's the process of growing. Ejo you will become a leader if you continue to grow like that. Iyindi difference nuko event it motivates people, ariko process yo it matures people. Did you get that? Sibyo? Umuntu umwe yaravuze ngo you don't become Schwarzenegger by watching his movies. Schwarzenegger muramuzi wa undi Commando. Naguhinduka Commando gugire 6 packs wa mugani. Sibyo? Kubera ko arebye filime zaba Schwarzenegger. How do you become Commando? Usohoka mu gitanda, ukajya muri sale ya gym ukirukanga warangiza ugaterura. Sibyo? Kwa mbere ugasubiraho kwa kabiri. Maso zikakurya. Ugasubiraho kwa gatatu. Nono ala longo wazashirigi ugasanga you matured. Ni kimwe na leadership. I can tell you, ndibuka tutangira itorero nigeze guhamagara abana bacu bamwe. Ndababwira ngo you see, mubishatse mu myaka 2, mu myaka 3, mwaba muri barabaririmbye icyo gihe. Mwaba ari the best worship leaders muri Kigali. It's
all about ubushake bwanyu. Wivuga ngo amavuta, it's wowe kubishaka. You can mature muri your talent Imana yaguhaye. Wayikoraho ugakura. Bamwe bagenda babivamo, abandi nyine babyumvira aho ngaho. Ariko what I was saying is true. You have to mature. Icya gatatu, difference. An event challenges people. Mwese muraza kuva hano mwabaye challenged. Ariko a process, it doesn't challenge you, it changes people. So nihe ndi gushyira imbaraga rero kuri personal leadership ntabwo ishobora kubaho igihe cyose twashatse kuvuga ngo nuwe buzima ngiye kubaho on a day to day basis. Ikindi an event is a calendar issue. Nezeza ijuru izaba ku itariki 4 z'ukwezi kwa 9, sibyo? Ariko ntago process ari itariki wavukiyeho. It's a culture issue, it's a habit. Nukuvuga n'uburyo udevelopa imibereho yawe. Yesu ashimwe cyane. Ndimo ndakomunika. Now, turimo turiga kuri personal leadership. Now, iyindi slide ikurikiraho. Nayo ni statement ndazivuga nihuta nindangiza ngiye kuri phases of leadership. Umuntu umwe yaravuze nanone to lead tomorrow, learn when? Today. Kubera iki? Kubera ko leadership is developed daily, not in a day. Murabyumva? Ntabwo umuntu avuga ngo ngiye kwiga ishuri rya leadership ngo nzagraduatinga. No, it's today business. Buri munsi. Yes, ashimwe cyane. Nano reba iyindi statement yavuzwe na premier yari uyu nguyu yari premier ministre w'Abongereza. Yaravuze ngo the secret of success in life is for a man to be ready for his time when it comes. Bivuga iki? Murebe, I can tell you my testimony. I'm sharing a testimony nyine wo mugani heart to heart. Pakubera kugira ngo mbiyemereho. Ariko nuko nyine byagenze. Murumva ubwo buzima nabaho ndyama amasaha 2 nsome ibitabo bya Zakariya Stone for mumu nta muntu numwe warunze. Nawe waga mukumba kanje hari iremera ufite kumba gutya kare ahantu tu nta muntu numwe warunzi. Nanjye sinari nizi. Na wari kumbwira ngo nzamagaze nko imbere ya youth camp ndi kubabwiriza uyu munsi nayo ngati ufite ikibazo cyo mu mutwe bagutwara indere. I'm telling you. Wari kumbwira ngo umunsi umwe nzahagara wena nk'imbere ya cabinet yose. Generals bose bo muri iki gihugu, parliament yose, ngo ndi kubabwiriza umunsi umwe. Nari kumbwira ngo ufite ikibazo ntago bizabaho ibyo bintu mu buzima bwa in lifetime. N'uwari kumbwira ngo uzaba pastor ushuma abantu batandatu. Nari kumbwira ngo ariko se ni iki ushaka. I couldn't believe it. Nisi mwaka wa mbere niga muri university i Butare ndananuka ndavunika nsoma ibitabo nasomye ibintu nabaga mu ishyamba nabaga hari intebe nicaraga hano muri arboretum i Butare bench menyana n'inkende zo mu ishyamba nsoma ibitabo nkanye nibaze kose ngiye ndi mu biki. I didn't know. Sinari mbizi. Umunsi umwe baravuga ngo I didn't know at all. Umunsi umwe ndumva baramamaga banga ngo uze kuza tukureba. Apotre Paul Gitwaza niwe warumamagaye. Arangije aramwe ngo twahisemo kuba umushumba. Yambwira ko ufite ikibazo sabwe. Of course ko namusubije ko aramwe ngo ko hari abandi bantu hari abagaragara bicara mu ntebe z'umweru. Je nicaraga hariya none se kera niko bavugaga muri Zion ngo bicara mu ntebe z'umweru. Uyu munsi zose zabaye iz'umweru. I didn't know. Ariko umva icyo nshaka kuvuga nasobanukiwe nyuma yuko kumbe Imana ari kunjyana muri training yuko nagomba kuzaba a leader. Bwana Yesu asifiwe sana. So my time wasn't, if my time was going to come, ntari trainings, I wasn't going to seize it. Niyo mpamvu ubona abantu bahinduka uyu munsi ntago mwumve akakana. You don't become a leader because you are appointed. Na muntu appointing undi kumuyobozi. Mwabyumvishe ntago mukumvishe we leadership is not a position. Kuba witwa ngo ndi umuyobozi wa Zafu ntago yitwa umuyobozi wa Zafu. Sibyo? Kuba witwa pastor w'itorero ntago bivuga ngo yisuma pastor. Ishobora kuba uri pastor kuri titre gusa, kuri function gusa. That's not leadership.
ntabwo bivuze ko exercise leadership sibyo. uyu munsi ejo niba kugira CEO ugomba kuba warabyize uyu munsi how to become a CEO. uvuga ngo amen. Genda mwebwe rero ni bande ba CEOs turi kumwe. Let me see. Ndashaka kureba CEOs. Now, a CEO at least he reads at minimum he reads a book per month. Minimum. Muzamure ba CEO turebe. CEOs cyangwa number 1 base MDs. CEOs murazamuye. Now, nukuvuga mukomeze muzamura nta kibazo. Nukuvuga mwebwe mwazamuye amaboko muzi cyo bivuga. Muravuga prepare today who you are going to become tomorrow. Muvuga ngo amen. So learn today who you are becoming tomorrow. No. CEOs niziza zigenza gutya zizaza zihure na profile yawe na shape yawe. Shape murayibuka ibyo yatwigishe ni mugoro wa Joyeze. Bese knowledge, ability, heart, passion, experience. Bilia nibihura pa bisange ni kuko isukuntu iteye, it's a matter of attraction. You attract who you are. Nago mwakumvisha. So you attract who you are. You don't attract what you say. Wabyumva niba ushaka kuba CEO wowe ukitegura kugira ngo ube CEO. CEO zizaza zigushakisha. Sibyo? Kuba izo CEO zishaka. Niyo mpamvu nkunda kubwira abakobwa abasore. Nkababwira iyo ushaka kuzagira umugabo w'ikitegererezo nka ya couple twabonye hano. Uhinduka umudamu w'ikitegererezo, uhinduka umukobwa w'ikitegererezo. Kuko you attract who you are. Mwabyumvishe? Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Now, reka aho ngana ngiye kwakomeza ariko nziko mwakunda ariko mise nkomeze. Reka mbereke the phases of leadership kugira ngo wenda nye ku gice cya kabiri. Mwibuke ko turi kuvuga i leadership turi kuvuga nuvuga ni ibiki mukeneye gukuramo. Izi phases ya mbere kandi nzivuge nihuta nenye ariko reka nzivuge nihuta kugira ngo wenda sinzi iminota nsigaranye. Ntago bishoboka. Nibyo? Okay, iya mbere. Iyo ni minota nsigaranye kugira ngo nkore presentation. Then tukinjeme. Oh, that's okay. No, iya mbere. Mwumvi ifase ya mbere ya leadership growth yo gukura. Iya mbere ni ukuvuga ngo I don't know what I don't know. Iminsi yose umuntu ashaka gukura agomba kumenya ko hari ibintu azi ko atazi. Sibyo? Uyu munsi hari ibintu you don't nagubizi kutabizi. Sibyo? Nagubizi kutabizi. Sinzi mwumva n'iki cyo bishatse kuvuga. Nagubizi kutabizi. Igihe uzabona uvuga ati kumbe nuko. Ntago waruzi kutabizi. Aha niho twese duhora. As long as a person doesn't know what he doesn't know, then he is not going to grow. Igihe utazi kuzi ibintu niyo mpamvu abantu banajyuwa ntago ari abantu ntago ari abantu bakura. Banajyuwa marabizi hari abantu bagira point of view ku bintu byose. Iyo muri kuganira Arsenal na Manchester afite icyo avuga. Iyo muganira mu gikoni ukuntu bavanga inyanya n'ibitunguru ariko ngo ariko babanza magi. Mwajya kuganira ibijyanye wenda na maquillage akubwo ngo ariko nguzaje ukoresha produits zitwa gutya. Mwajya kuganira ibijyanye na Bibiliya akubwo ngo ariko narangije Bibiliya yose. Mwajya kuganira ibijyanye na politiki akubwo ngo ikibazo cy'u Rwanda no Uganda ndabizi kibite. Bese ibintu byose bifite point of view. Abo bantu rero batazi ko ari byo batazi. Yesu yaravuze yabwiye abifarisayo ngo kuko mutazi ko yaravuze ngo kuko muzi ko mubona muri impumyi. Because you think that you are the light. Kuko muzi ko ninjye everything. Muri impumyi. Icyo gihe uba wanze gukura. Ugomba kumenya etape ya kabiri yo gukura. Yes. Ugomba kumenya yuko I know what I need to know. Yes, ashimwe cyane. Hallelujah. Aha niho rero gukura bitangirira. Reba ukuntu wa premier ministre w'Abongereza yavuze iyi statement aravuga ngo to be conscious that you are ignorant of the fact
urumva kubimenya gusa ko utabizi is a great step to knowledge. Kuba uzi gusa ngo ibintu simbizi. Ni bande bize comptabilité hano? Muzamure hejuru abantu bize finance na comptabilité, muzamure finance and comptability. Muzi ari ibintu bita CPA, murabizi? Muzi n'ibindi bita SCCA, murabizi? Mwarazize ninde wize SCCA hano? Now uzi unuvuga ngo you need unuvuga you know what you need to know, sibyo? Murabizi ibyo mukeneye kumenya, sibyo? Kugira ngo mube certified accountant muvuga ati okay nkeneye kwiga CPA, nkeneye kwiga accountant, sibyo? Ni bande bashaka kuzaba pasteri cyangwa se aba ministers? Pastors, ministers, muzamure cyane hejuru. Now uzi Giheburayo? Uzi Giheburayo? Uzi Kigiriki? Uzi pneumatology? Pneumatology ni science y'umwuka wera cyangwa science de l'esprit. Now you see, nimo mutabizi se muzaba pastor bati. Now uzi icyo nshaka kuvuga, no kuvuga hari domaine y'ibyo mutazi that you need to know. Mukanya turaza ku listing. Now what's your area of expertise? Mbese like in the next 5-10 years to come, uzaburi iki Denise? Le gouvernement science, le gouvernement me dit moi ma ministre comme le gouvernement. So okay, arashaka kuba umuyobozi muri leta, uri umunyepolitike. She's a politician. Mwabonye umunyepolitike wenda mu myaka 10 azaba ari honorable Denise. Mubure gufata ka selfie yakiri kare. Now urumva nk'ubu ngubu si uzi diplomacy, uzi kugunuganira n'amambassaderi, uzi kuntu badressa nk'ubu president bamwita your excellence, premier minister bakamwita right honorable, mayor w'umujyi bakamwita your lordship, hanyuma umucamanza bakamwita harya ngwiki your lord, nabyo ibintu nk'ibyo, musenyeri bakamwita kutabizi ugomba kubimenya ni protocole. No kuvuga icyo nashaka kubigisha, you need to know ibyo ukeneye gukuramo. Niba ugomba kuba umudiplomate, ugomba kuba mu ambassadeur, ugomba kumenya ukuntu negotiation skills, win. Now ugatangira gusoma ibitabo bijyanye n'ibyo ugomba kuzaba byo. Icyo gihe nibwo utangiye kuvuga ngo you are conscious ibyo utazi. Mwabyumvishe personal history, personal growth. Afasi ya gatatu ni kwirukanka. Now ya gatatu rero ni I know that I need to know. Iyi niyo navuze. Oya ya gatatu ni yitwa mucyarya. I know that I need to know. Yes, niyo navuze. Oya iyi ya gatatu ni kuri, let me just consult and ya gatatu ni I know what I don't know. Mwabyumvise ni I know what I don't know. So mushobora kuza kubikosora ni ya I know what I don't know. Now icyo bishatse kuvuga niki? Now iyo umaze kumenya ibyo utazi, icyambere ukora, turaza gukora iyi exercise. Nicyo utazi wamaze kukimenya kijyanye naho ushaka kugana, icyambere ukora ukira icyo bita personal plan of growth. Now ikiriya kibazo kiravuga ngo what is your plan for your personal growth? Ushyiraho gahunda y'uburyo uzamenya icyo udafite. Mwabyumvishe? This is your personal leadership here. Kuko ntago baza kuha kuyobora umurenge ufite ibibazo magana byatsi n'ibibazo byawe utanashyiraho plan y'uburyo bikemura. Mwabyumvishe? So in your personal growth itangira. Now aha turaza gukora exercise mu kanya, ariko mbwira like in the next maybe 10 years wowe uzaba uri umuyobozi muri domain cyangwa uracyari handi hambere, you don't know even what you don't know. Yes ashimwe. Hari kenshi nari nzi ko hari ibintu byinshi nzi,
ariko ngenda mba challenged cyane. Uyu munsi mfite amakuru cyane kuri media industry, mba ku musozi w'itangazamakuru, ariko mbona nshaka kubihuza n'andi madomene yanjye menshi ku buryo ntaramenya neza aho biri. Murakoze. Okay, ntago aramenya neza niba azaguma muri media industry, niba azahuza n'izindi talents afite, ariko at least ibyo batwigishe nimugoroba ahantu ugomba gutangirira, ugomba kuba ufite nk'ibitabo usoma, type y'ibitabo usoma. Nkanjye sinzaho umumaneke, sibyo? Sinzaganya muri défilé de mode, ntago muzambona naguze bya bitabo bya Vogue cyangwa se ibitabo bya ndi kuri website zo kuntu bayita Cataway, bayita catwalk. So ntago nzajya kuri YouTube ngo mara amasaha 6 ndeba catwalk, sibyo? Google is not my area of expertise. Sinzaba umufollower wa Shadibu, kuko sinzaba umuslay queen. Mwabyumvishe je kuvuga, ntago ari muri area yanjye ya spheres, bise ntago ari muri area yanjye yo gukura. Icyo bishatse kuvuga, I have to list ibitabo muri telefone yanjye ngendana iminsi yose, ngendana list y'ibitabo mba nkeneye kugura. Nk'ubu ejo nari Nairobi, nagiye muri library mbaha list yanjye, kuko nari nagiye hariya muri Charisma kureba list y'ibitabo ngomba kugura, noneho nsanga ntabyo bafite. None ngeze Nairobi harimo list y'ibitabo. Ubu ngubu iki ngiki nakiguze very recently iki, kuko ariko ubu cyari kiri kuri list yanjye, ndahita nyikuraho. Kitwa ngo 21 irrefutable laws of leadership, ariko version revise, ko nari narasomye ya mbere internet itaraza, cyanditswe kera muzambi. None nashaka kumenya ukuntu John Maxwell yavuze kuri leadership muri iki kinyejana cya internet, cya marobo, cya fourth industrial revolution, nkareba niba izi laws of leadership zigikora. So I bought it purposely, kubera iki? Apana kugira ngo wenda kuko I have money to spend. Oya, hari umunsi madame yigeze kuma amafaranga nago baguha umuntu, ngera ahantu hari ibitabo mitambigura, ari ibitabo 5. Naha mfite isoni ndeba hasi nk'umwana wari wazerereye, ngiye namubwira rwose mbabari, it's just yari ibitabo 5 nawe mutekereza bitari muri gahunda. Namusaba imbabazi, arandeba avuga sinzakugire ntese, mbese aranyihanganira. Ariko icyo bishatse kuvuga ko yari occasion babidoye kuri discount, nyuma yaho nyine ndigura. Kandi ariko ntago nabiguze bisanzwe, byari biri kuri list y'ibitabo nkeneye kugura, ko nandi kwiga ku bintu bya national transformation. Now nkeneye kugura ibyo bitabo, and then I bought it. So then you have to list abantu ureba kuri YouTube. Mbwira nk'abantu ureba kuri YouTube. Ntago ushobora kugera kuri YouTube utazi icyo ureba. Uyu munsi ari umwanda mwinshi, bapostinga video zirenga miliyoni mu isegonda, 1 second. None so ufite notifications, ufungura Yahoo, utuntu twa popping up, ni mubizi se? Narigiye kwirebera Yahoo, ukamara amasaha 6 ureba Facebook, ureba ubukwe bwagenze. You cannot live that life niba uzaba umuyobozi. Ugomba kuba ufite list y'abantu. Mwabyumvishe, this is personal growth, ni personal leadership. Muri isi y'umwana twe turi na mwene data David, tukuvuga ni gute muri Amerika habaza attraction nyinshi, ariko ugasanga nk'umuntu wahisemo ibintu by'Imana. Sa Hollywood irahari isohora series 24 chrono ikarangira, akaza yandi ya Olivia Pope ari yitwa nde? Olivia Pope yitwa Scandal. Nayingize ngo nago muyizi. Scandal ikarangira, hakazi yagizwe yitwa ngo cy'ubungubu ngo okay, reka mutaza kuduha amatipu y'ibintu tukajya kuzishakisha. Na hakazi zindi, no hari n'izindi zizaza wa mugani wa pastor Hassan, hari na Nigeria, ni hari na theatre zo muri Ninde, hari na theatre na Seburikoko na Seburikoko nawe yaraje, hari n'ibindi ntazi. So ibintu rero by'umwanda birahari, ariko ngomba kuba ufite abantu muri sukubabeshya, because you are nyine muri camp. Let me talk to you. Muri mfite hard disk mu rugo iriho byibura
byibura niba ni nkeya sermons zirenze 300 that I have to hear repeatedly. Ziba naraziselectionye mu buryo buri nyine mu bantu benshi nkaziselectiona nkazidownloadinga, zimwe n'ama audio izindi n'ama video, na put them together nkaziklasa. Niba ngiye ku bintu bijyanye na family, niba ari ibijyanye na leadership ya church, niba ari ibijyanye na leadership ya corporate, then I select, then nkabishyira hamwe, then I follow these people. Umunsi umwe narose, anyway nuko mini babwira ariko ntimuzabivuge, narose umunsi umwe mfukamye ahantu ngo umugabo witwa Mensa Otabile, muzamwumva ndi kubabwira, wo muri Ghana, ngo ngo mfukamye ngo ari maransenya ngo turangije turaganira. I'm just waiting for the moment. Ariko nagiye muri Ghana, ninjira muri Ghana, nategerezaga Mensa Otabile, ninjira muri hotel, ndangije njya kumurira kuri church, nsanga yavuwa ya jeudi. Ariko sinacitse intege. Bwana Yesu asifiwe sana. Kubera iki? Kuko I followed him, the guy after itorero ryitwa ICGC. Anyway, ntangiye kumabwira namutinda kuko ndamuzi. Narebye inyigisho ze almost hafi ya zose. Mushobora gutekereza kubera ko the model ya church mbese reka nzayivuga ikindi gihe twahageze muri my church by 2030. Ariko mwumve ugomba kuba ufite abantu kurikira. Niba uri umusportifu ukurikira ba Ronaldo na ba Messi, none zo urabakurikira Messi Ronaldo ahembwa 6,000 kandi wowe ntuzi no gukora gym gukore hasi hariye, ntago ari domain yawe. You are just wasting time. You are wasting your time. So ugomba kulistinga mukanya turaza gukora your personal growth plan growth, mukanya turaza kuyikora mu groupe tugiye kujyamo. Ugomba kumenya abantu nk'ubu, ndeka mbabazi urifuza guhura nandi, ugomba kuba ufite nk'abantu batatu uvuga ati mu myaka 3 iri imbere nzahura n'abantu runaka kandi nzababaza bino bibazo. Ugomba kuba listinga. Bwana Yesu asifiwe sana, sibyo? Now turimo turavuga kuri leadership, personal leadership cyanyuma. Then iyo wamaze kurangiza kumenya I know and grow, igikurikiraho it starts to manifest. Bya bintu nababwiye, iyo umwana yakuze birigaragaza, uyu mwana yarakuze barabibona, sibyo? Niko bigenda mu mikurire. Iyo wakuze birigaragaza, ntago ukeneye kubirwanira. Nta mwana ukura bavuga ngo kakana disi tukomeze tugaheke mu mugongo kuko yakuze. It starts to manifest. Birigaragaza. Urihinga uyu munsi warangiza bikigaragaza. Yes, fata next. Now icyo naganiraga namwe rero ni kuri growth ni process. Gukura bisaba wowe kuwiyemeza uburyo ugiye gukura. Kubera icyambere bisaba urugendo, ntago biri automatic kandi ntago ari ibintu umuntu arota ngo abyuke yakuze. It takes time. Icyakabiri biterwa n'amahitamo, ntago ari automatic gear, ntago ari ushyira muri vitesse automatique. Uhitamo murabyo bijye jambo guhitamo. Niba ari abantu bakeneye kwishwa guhitamo, ni twebwe muri 21e siècle. Ubu nona ushobora guhitamo guchatinga na groupe y'abantu muri quartier, wenda mukorana ikisi simbizi, mwahuye murya brochette umunsi umwe, nona turimo turiga leadership. Ukavuga ati tuzasubira ku gahembe ryari, ugatangira kuvuga ibyo ku gahembe as of now. Kubera iki? Ko mwicaranye isi mu biganza byanyu, mwicaranye internet, mwicaranye isi mu biganza byanyu. It's a choice. Hari na group ugeneye gusezera. Niba mwarahuye n'abantu ku gahembe rimwe, mukahita mukiriya groupe y'abaryihene ku gahembe, izakugeza he koko? None se urere before I mean what is your future? Niba bese that's what I'm talking about. It's a process kandi itangwa n'amahitamo. Umuntu yaravuze ngo how we spend our days is how we spend our life. Now ini phase ya mbere asikiye minota 0:5. Okay, phase ya kabiri ingisi nyitindaho, actually nshatse nayisimbuka ni mentorship. Mentorship is very very critical.
I just have verses hariya ariko nayitindaho cyane kubera iki kuko naje gusanga iyo abantu badafite reference hari ibintu bibagora murabyumva when you don't have a reference a point of reference iyo udafite umuntu ngewe I personally believe ko umuntu ashobora kugira ama mentors benshi. That's what I personally believe. Ushobora kugira a spiritual coverage umwe, ushobora kugira umubyeyi spiritual coverage cyangwa se umuntu uvuga ngo ngewe uyu niwe pastor wanjye, so I'm under his personal leadership. Ariko ushobora kwigira ku bantu benshi. Ushobora kuvuga ngo ngende umu evangelist, modo wanjye muri evangelisation ni Billy Graham, ugakurikira ubuzima yagiye abaho. Sawa? Ushobora kuvuga ngiye modo wanjye ngewe ndi muri business, modo wanjye wa business wa mu buryo bwo kuinvestisa ni Warren Buffett, kubera the way maybe he has put investment ahantu, cyangwa se modo wanjye wenda wa investment wenda ni Robert Kiyosaki. Donc ugahitamo umuntu then you study models ize yagiye akoresha. You understand? Wowe ninde se umenta wawe? Nicyo kibazo naho ngaho ndangije. Who is mentoring you? Ntago bikunda niba uzaba umunyepolitiki, ugomba kuba ufite umunyepolitiki. Ni Che Guevara, ni Kwame Nkrumah, you need to know someone, then ukareba the model of leadership yagiye akoresha. Crispin uzaba nawe uracyari muri tatonaje uzaba pastor. Ugomba kuba ufite model of a pastor that you want to become. Izi verse zose ziri hano ni amaverse gusa, ni Joshua. Bivuga ngo Imana yabwiye Mose ngo dufite intambara z'abameleki, hitamo abantu ujya kurwana nabo. Reba ukuntu yahisemo, komeza. Yahitamo benshi, ariko muri abo benshi aza kubona Joshua aramwegeza cyane. Bivuga ngo his assistant Joshua yajyanaga na Mose ku musozi. Ni byanditswe bikomeza kuvuga kuri Joshua and Moses. And reba ukuntu bivuga ngo so Lord spoke to Moses face to face as a man speaks. Imana yavuganaga na Mose imbona nkubone nk'uko umuntu avugana n'inshuti ye, ngo ariko yasubira mu nkami ngo his servant Joshua the son of Nun, ngo young man did not depart from the tabernacle. Yinjiraga mu ihema undi akaguma hariya. Niyo mpamvu yagiye avuga ngo Imana yamuga ngo komera ushikame nzabana nawe. Basically who is your mentoring? Reka mbereke aka video dusoze kanyuma. Sinzi if you can play it. Muraza kumbwira mu kanya kuko twatagiye Q&A, sibyo? Opportunity. They are not eating the right food. They are into amsteri kanye noneho niba akire. They are not eating. They are not eating what they should be eating. Yes, ikindi mwabonye muri kano ka video. How does a caterpillar become a butterfly? You're the main person nyine ukora uburyo ukura, ntagari nta muntu ugufasha. Maybe environment ishobora gufasha ariko you're the main person to work on your growth.
Yes, that's true. Nicyo cyonyine kijya ahantu kikisohokamo. Umuntu agerageje kugifasha ngo reka nyifashe gisohoke neza, kirapfa. Ko gikura amababa yacyo adafite imbaraga. Kuko kuriya kuntu kiba gikubita hirya gisohoka kugira ngo kivemo kuriya, niko amababa yacyo abasha kugira imbaraga zo kuguruka. Hari ikindi? Njye icyo nize nuko uko goal yawe ugomba nyine kugira, ugomba kuba turn into a better person. Ugomba kuva kuri level imwe ujya ku yindi, ntabwo ugomba gusubira inyuma. Ntabwo ugomba gusubira inyuma. Ninde wari wabona ikinyabwa avuga ngo mbega akanyabwoya keza we? Biye byakubaho? Ariko ninde ubona akanyugunyugu avuga ngo mbega akanyugunyugu kamabara meza? Siko bigenda. Sibyo? Now uri ikinyabwoya cyangwa uri ikinyagunyugu? Kuri status naho uri. Naho wamenye reka okay. Sawa, murakoze cyane. Now for personal leadership rero basically ikintu nashaka kuvuga ni process. Imana iba umugisha mwinshi cyane. Now Q&A. Iza kandi tubarije hamwe twabisubiriza hamwe. 3 people, 1 2. Where's the third? Okay. Good session. Ikibazo mfite pastor kiri kuri wowe exactly. And it's good that you're talking about personal leadership. Umunsi umwe nigeze gusura pastor. And this is what I was expecting. I knew he has a very good house. You should visit him. So I was expecting a big screen, maybe in the wall. Numvaga nza kubona nka screen ingana gutya. Because this is what's supposed to be in a good house. But instead, I saw a big library. Shelves ibitabo nibyo biri mu muryango. Am I lying? Ku bantu bageze mu rugo. And then I remembered what Zig Ziglar wrote about. He said, successful people, they have small TVs and they have big libraries. And I'm trying to think, Pastor, how do you kuko ufite abana batoya? They would like TVs. You have a beautiful wife. She would love to see Nigerians and Hollywood things and what? But I just want your personal decision of how. I have never seen a TV at home. But how did you decide to say, I just want to know how did you decide among all the family and you said, no, I don't want TV, want big library and ese bigufashiki. Ese biteguraye n'abandi b'umuryango wawe. So I want to know about that. Thank you so much. Well, it's a family decision. Twebwe twafashe icyemezo cyo ko abana bacu tutabereka televiziyo kandi nta nubwo n'uyu munsi njya numva impamvu abantu batunga televiziyo muri salo. Iyo uje kunsura ntabwo uje kureba filime, uje kunsura ngo tuganire, ntabwo uje muri cinema. I've never understood iminsi yose ahantu hose 95% bafite televiziyo muri salo. So I don't understand nyine impamvu wenda maybe bafite impamvu yabo ariko I'm yet to be convinced. So ntago rero I've never understood nyine impamvu yabo. Twebwe it's a family decision. We did not want nyine TV izo screens. Abana dufite televiziyo ntago tujya tugura abonnement ariko abana bacu iyo bashaka kureba televiziyo tubashakira ibyo bareba tukayibashyirira ahantu bashobora kubireba. Donc we download movies cyangwa se cartoons zabo tukazireba, tukamara kuzireba tukazibereka nabo. Kubera iki? Kuko we want to control what we are feeding their mind. Birakomeye ntago mvuze ngo we am successful ariko at least I want to control. Nzizamike mutazi umubari, nzi amadesi anime mutazi, you know, tuganire ku bintu by'amadesi anime mwasanga ndabazi ba Samuel Pompier, Nickelodeon menshi narayarebye kuko mbasha ndabanza kayareba nkayungurura nkabona kuyereka abana bacu. Then ibijyanye n'ibitabo, actually my target is to have 1,000 books. Dikora library y'ibitabo 1000. Atari ibitabo nzaba natunze gusa nzaba narasomye gusa byibura mu myaka 10. Nuvuga muko twakoze my church by 2030, itorero ryacu rifite aho rigana mu myaka 10 iri imbere. So nanjye mfite my personal growth by 2030 nzaba mfite ibitabo 1000. So natangiye so muzaze mu nkorera assessment murebe ugeze kuri bingahe.
ni ukuvuga that it's a decision kubera iki I learned through reading cyangwa se no kureba ibindi yeah numva ariko nagusubiza. Okay, murakoze. Njye ni advice nshaka gusaba. Ziraza kuba ziri mu bibazo, ni advice ebyiri nshaka gusaba. Sinzi ko ari njye nyine, ariko hari igihe ufata nka decision ukavuga ati ni process ngomba gufeelinga, nkavuga ati iruzuye 100%. Noneho ugasanga rimwe na rimwe ugera nko muri 70% ukagiving up, ukavuga ati si ibingibi koko nzabonamo ikintu expecting akakubonamo. Nihe advice wahereza umuntu uba ufite processes zitari filled? Iyo ni ya mbere. Icya kabiri, njyewe ni kirasa nk'igikurikira kwa David ku bitabo. Nanjye nagiye mbona njya no muri events nyinshi abantu babashe kugera ku bintu byinshi batugira inama zo gusoma ibitabo, abantu bakize, abantu bafite ikintu bagezeho. Ariko ngiye sinzi personally, hari igihe mba mfite ayo mavuta ndi kuvuga ati ngomba gusoma igitabo nkanakigura, ariko sinzi kugeza ubu ngubu uburyo bwiza wangiramo nk'inama bwo gusoma igitabo ukakirangiza. Gutangira kugura igitabo ni ikintu kimwe, ariko no kukirangiza ni ikindi kintu. Ugasanga uguze igitabo nta nubwo uzi n'uburyo bwiza bwo kugisoma. Mu murakoze. Okay, icyambere kubijyanye na bisaba self discipline. Imisi yose gukora ikintu kujya kuri 70% bitubaho twese kabisa. Sindabona abantu of course imisi yose ni nkabya ibyo gukora sport nawe mvuga. Iyo ubyise mu gitondo ukavuga ngo ngiye muri gym, ujya umunsi wa mbere no wa kabiri, umunsi wa gatatu muscles zikakurya, sibyo ahantu mu biro wose ukababara. Wababara ntago bivamo. You don't give up. Ushobora gusiba umunsi umwe ariko kongera ukiyuburura. Kubera self discipline. Leaders are people with self discipline. Self discipline. Nasomye ubuzima bwa Osama bin Laden, cyangwa bwa Hitler, cyangwa bwa wa mu Rusiya harya yitwa nde? Yitwa Stalin. Their life, of course, now biri kuri the other extreme, kuko bari nabara abagome. Osama bin Laden was a person who could fast for 7 days without eating. Ariko barokore twebwe 40 jours umunsi wa kabiri naciye kuri coffee shop mindanangiriza 40 jours zanjye aho ngaho. So it's self discipline. Sibyo self discipline muri mu byo twiyemeje. It matters. Ukuntu bavuga ni theory, maybe baravuga kugira ngo for an action to become a habit. Munyumve neza ibyo ndimo ndavuga. For an action to become a habit, baravuga ngo kugira ngo mbese ikintu watangiye gukora, nubuvuze ngo njewe niyemeje kuzambyuka saa 11 za mitondo gusenga, cyangwa niyemeje kuzansoma igitabo. For an action to become a habit, it takes at least 6 months ubikora consecutively. Niba uvuze ngo ngiye kuzansoma page 20 ku munsi, wabyiyemeje muri personal growth yawe. Muri personal growth tuza gukora muri exercise, wati nyewe I'll be reading 20 pages per day. Kugira ngo bifate ugomba kumara at least 6 months utabikora. I mean ubikora consecutively. Ariko nanone abantu nyine nkuko Pastor Hassan yarabivuze nimugoroba, people learn a different way. Hari abantu who are not quick readers, abantu badakunda gusoma, hari uwundi nawe udakunda television. Sibyo? Now niba utari a good reader, uyu munsi dufite za YouTube, you have to be selective ukamenya abantu ukurikira, ugasoma those short articles, ayo kagira abandi bantu kurikira, ariko you take notes, kuko nanone gusoma ibyo twakira dusoma bitandukanye n'ibyo twakira tureba. Ufite umwana hano, kireka abashumba hano, wenda n'abantu bakeyi hano mufite abana, ariko nta muntu ufite abana bane uyu munsi, sibyo bamusaba minervari, bamusaba kodesha inzu, kandi that life is coming. So before it comes, make sure you invest in the right thing. Kitwa between your 2 ears, wa mugani wa David, hagati y'amatwi abiri niho ruzingiye. That is your mind. So invest as much as you can. So learn through ibindi bintu ushobora kwigiramo. Nkubu niba udakunda gusoma, ushobora kugura audio book zirahari, ibitabo bivuga. Ariko take notes, you know, miss yours. Umunsi dufite amatelefone, ushobora kujya kuva no mu mujyi ukagera hariya
ushobora kujya muri siporo ukasahuka wari ikintu wiyunguye kubera ugendaga wumva. There are so many multiple ways of learning ushobora gukoresha bitari necessarily gusoma wenda bikurambiye mu gihe nawe uri gukiritiva uwo muco wo gusoma. Cyangwa nuko leaders are learners, nuko you are learning, you have to learn. Cyose cyanyuma. Yes, murakoze, biraryoshye ku buryo umuntu yumva yabaza byinshi. Icya mbere nashaka kubaza, ndakibaza nk'umuntu ukunda gusoma kandi wasomye cyane, ariko nkaza gusanga ibintu nasomaga bitari byo, bimwe byaranazanaga addiction. So ndagira ngo mudufashe nongere nkisubiremo ukuntu twa selectinga ibintu dushobora gusoma kandi bikagira akamaro. Yes, that's good. It's a good question kabisa. Mwibuke the same principle nanone yakomeje kuvuga nimugoroba. You have to unlearn bad habits and learn good habits. Nanjye nasomaga ibitabo bya SIS niba mubizi, Malcolm Lynch. Ukamenya mwebwe mutaramusomye. Nanjye nasomaga amaroma policier cyane. Bertrand Cattrand namusomye. Nasomye yitwa Agatha Christie. Sinzi ko mwasomaga nde mwebwe mutarakizwa. Bese nasomye zira roman policier. Agatha Christie naramukundaga. Hamwe n'uriya mugabo witwa nyine n'ibitabo bya SIS. Nago n'ibitabo bya birimo seya ariko bikabamo na violence, bikabamo ibitabo nasomaga kera ntarakizwa. Ndibuka nkizwa nari nyifite. Nyizwa nari nambaye poche bombe. Hano poche bombe sinzi ko zikibaho. Ariko nari nyifite igitabo cya SIS. Ariko bibamo n'ubusambanyi. Nka filme z'uyu munsi. Akaba ari agafilme keza ariko karimo abage, karimo ubusambanyi. Bese filme zose bari yaranje bagashyiramo scene z'ubusambanyi. Kandi ikibazo mugeraho mukaviewinga mukazoominga mbese mukasubiza inyuma mukabitindaho. Kubera iki? Kuko isi kuniteye iteye ku buryo image imwe y'uburozi ntabwo izakuva mu mutwe. Filme warebye iminota 90 scene y'ubusambanyi y'amasegonda 6 izakuma izagenda yipicturing muri mind yawe. Babikora babizi. They are very wise. Nanjye ndasomaga ibitabo bibi nk'ibyo wavugaga. Ariko ningabye ndakubwiraga, you get to know yourself, who you are, your identity, the purpose, what God has called you to do. Nk'ubu sinasoma, nshobora gusoma ibitabo wenda let's say igitabo cyanditswe na Messi ukuntu wacenga abantu. Yanditse amabwiriza 10 yo gucenga abantu mu mupira. I mean, I don't think I'm going to read it kuko sinzakina umupira. Niyo nagisoma nagikuramo kugira ngo wenda nzacenge shitani cyangwa sinza ariko I'm going to apply it in my area of expertise. Kuko uvuze ibintu byiza, ibitabo byose si byiza. Ibitabo byose si byiza. All speakers, they are not speaking the truth. N'abavuga ubutumwa bose ntago bose bavuga ukuri. Sibyo? Aho rero igeze kuri domaine yo gukura bya bindi navuze kuri law ya nyuma. Igeze iyo wize bira byose, you know what you want, you don't know, you know what you need to know. Igeze ku ya nyuma hahandi navuze ngo you attract something. Hari ibintu biba bakamamaza hano. Bakamamaza ngo conseil cyangwa apana conseil conference ya leadership, ukabireba ugasanga ntago basuzuguye abantu bijyama ariko kumva you are not attracted to it. Biba automatic kubera ukuntu wakuze. Urebye ubuzima bwa Yesu nuko twavuze ngo akura, ariko ntitwarebye ubuzima ukuntu yakomeje akura. Haro bamufashe muri Yohana 6 bashaka kumugira umwami, aravuga no. So washobora kuvuga ati ababaje abantu. Hari ahandi nanone bamubwiye aho badusomeye nimugoroba, baramuga ngo genda wiyerekane. Sibyo bakuru baramubwira ngo va hano Nazareti ugende ije kwiyerekana bakumenye, kuko nta muntu ukora ibintu nk'ibyo ukora utiyerekana. Yanga kujyayo. You see the ukuntu ukura you then uzuriwe, you have to be selective. Icyo kintu ni cyangwa cyane nicyo twahibwa twize ni bakise decisions, ugende kucyita to be selective. Dufite umwanda mwinshi wa mugana umuntu yavuze ngo we are drowning in knowledge but we lack wisdom. Nuko dufite ubumenyi bwinshi bw'uzianose. Batubwiye nimugora ngo Google search engine ya Google 22,000 new searches every day. Abantu bashakisha ibintu bitaragerwaho 22,000 every single day. Ubwo nubwo byagizwe n'amamiliyoni. So too much knowledge. Is it wisdom? No, it's not wisdom. Ibyo ibijyanye nawe
become selective. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Thank you, Divine. God bless you.